ukihana gusambana, nyuma y'icyumweru ukongera ukabisubiramo. Satani arashaka kukumvisha muri iyo mindset yuko udashobora ku overcominga icyo kintu cyakubase, udashobora kunesha icyo kintu cyakubase. Uwo ni wo mutego wa mbere Satani ari kugutega. Umutego wa kabiri Satani ari kugutega cyangwa se ashaka yuko wizera muri mindset yawe, ashaka ko wizera ko ushobora gucumura uko ushatse kandi nta ngaruka. Satani arashaka ko wizera ko ushobora gucumura uko ushatse kandi nta ngaruka. Mwene data ndagira ngo nkubwire, igihe cyose wumva yuko ubuzima ubayemo bwo kuba ucumuye cyangwa se uguye mu cyaha, ntugire consciousness, ntugire impagarike ikubwira neza yuko wacumuye, ikubwira yuko waguye mu cyaha, icyo gihe Satani azaba yamaze kugushira mu kagozi. Yesu nashimwe cyane bavandimwe bene data, nejejwe cyane no kugaruka imbere ya kamera za Ikamba Calvary TV. Nkuzaniye kandi ijambo rifite imbaraga, ijambo rifite ubushobozi kugukura ku rwego rumwe rikakugeza ku rwego Imana igushakaho. Nitwa Muhozi Eric, ndi umuvugabutumwa. Nejejwe cyane no kuza nkuzaniye ubutumwa buvuye ku Mana, ubutumwa bugiye guhindura byinshi mu buzima bwawe. Ahari wumvisha amagambo y'abantu benshi, ariko igihe cyari kigeze kugira ngo wumve n'ijambo ry'Imana, wumve ijambo rikuruhura, ijambo riguhugura, kandi ijambo rihindura byinshi mu buzima ubayemo. Katubanze dusenga Imana. Data mwiza, Mana ikomeye, Mana igira neza, Mana y'ubushobozi n'ubutware, uri Imana y'inyembabazi, uri Imana idukunda, uri Imana itwitaho, uri Imana yadushyiriyeho uburyo nk'ubu mu gihe nk'iki kigoranye cya COVID-19 kugira ngo tujye tuganira ijambo ryawe binyuze ku ikoranabuhanga. Ni kenshi cyane Data mwiza twagiye tugusaba kugira ngo dushyigikire. Turagushimira rero ko washyizeho uyu murongo kugira ngo tujye Data mwiza twumva amagambo meza avuye ku mutima wawe. Nyemerera Data mwiza muri ino nyigisho uganze utegeke, naba ari njye Data mwiza nyemera nkubera umuyoboro, maze bivuganire n'ubwoko bwawe. Ku bwa byose izina ryawe rirushaho guhabwa icyubahiro. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rifite teme cyangwa se topic ivuga ngo menya imitego ya Satani nuko wayirinda. Menya imitego ya Satani nuko wayirinda. Turasoma ijambo ry'Imana muri Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo, ibice bine. Turasoma kuva ku murongo wa mbere tumanuke. Dusome mu izina rya Yesu. Bibiliya iratubwiye ngo maze Yesu ajyanwa n'umwuka mu butayu kugeragezwa n'umwanzi. Amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya, abona gusonza. Umushukanyi aramwegera aramubwira ati niba uri umwana w'Imana, bwira aya mabuye ahinduka imitsima. Aramusubiza ati handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Maze umwanzi amujyana ku murwa wera, amuhagarika ku gasongero k'urusengero. Aramubwira ati niba uri umwana w'Imana, ijugunye hasi, kuko handitswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo, ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Yesu aramusubiza ati kandi handitswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Umwanzi arongera amujyana mu mpinga y'imisozi muremure cyane, amwereka ubwami bwose bwo mu isi
n'ubwiza bwabwo. Aramubwira ati, biriya byose ndabiguha nupfukama ukandamya. Yesu aramubwira ati, genda Satani, kuko handitswe ngo, uramye Uwiteka Imana yawe, aba ariyo ukorera yonyine. Amen. Reka iri jambo turifatanye n'ijambo riri mu Itangiriro, igitabo cy'Itangiriro, nicyo gitabo cya mbere kibanza muri Bibiliya. Reka turifatanye n'ijambo riri mu gitabo cy'Itangiriro, ibice byaho 3. Duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 16. Izi ni inkuru ndende, ariko turaza gukuramo ubusobanuro bw'icyo Imana ishaka kuvugana natwe ku munsi nk'uyu nguyu. Bibiliya iratubwiye ngo, inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zose zo mu ishyamba Uwiteka Imana yaremye ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti, ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byose biri muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi, nizo Imana yatubwiye iti, nimuzaziryaho muzapfa. Iyo nzoka ibwira umugore iti, gupfa nimuzapfa, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza, mugahindurwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza, kandi ko ari icy'igikundiro, kandi ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa. Badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Umurongo wa 8 haravuga ngo, bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri ya ngobyi mu mafu ya nimusi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka. Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo, iramubaza ati, uri he? Arayisubiza ati, numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, nenyeshwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Iramubaza iti, ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho? Uwo mugabo arayisubiza ati, umugore wamaye ngo tubane niwe wamaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya. Uwiteka Imana ibaza uwo mugore iti, icyo wakoze icyo ni iki? Uwo mugore arayisubiza ati, inzoka yanshukashutse ndazirya. Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti, kuko ukoze ibyo, uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba. Uzajya ugenda ukurura inda, uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore, ngo hatagira urubyaro rwawe n'urwe ruzakomeretsa. Urubyaro rwawe n'urwe ruzagukomeretsa umutwe, nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Nshake tugarukira. Izi ni inkuru ebyiri dusomye zo muri Bibiliya. Inkuru ya mbere twasomye ni inkuru igihe Yesu yajyanwaga n'umwuka mu butayu gusenga, maze Satani cyangwa se umwanzi nk'uko Bibiliya ivuga akamugerageza ku munsi wa 40 Yesu avuye mu masengesho. Ndagira ngo mubwire neza mwene data, Satani ntago azakugerageza muri cya gihe ugifite akabaraga ko kuba wamuhakanira, cyangwa se azareba cya gihe nawe muri the most difficult time of your life, hahandi uvuga uti aha hantu nta kindi kintu nkeneye cyangwa se icyo ngezeho cyangwa point ngezeho, Satani birashoboka yuko ashobora kuntsinda. Igihe Yesu
yageragejwe n'umwanzi satani wari umunsi wa 40, amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya atanywa. Ndagira ngo ubwire yuko satani ntabwo yaje ku munsi wa 10, ntabwo yaje ku munsi wa 21, yaje kuwa 40, hahandi Yesu yaravuye mu masengesho, ariko kubw'inzara yari afite yashoboraga kuneshwa n'umwanzi satani. Ariko inyigisho tugiye kwiga iravuga ngo menya imitego ya satani nuko wayirinda. Umutego wa mbere satani ashaka yuko wizera cyangwa se ashaka yuko ugenderamo n'uburyo bwa nyabwo Imana yifuza yuko umenya kugira ngo uwirinde. Satani ashaka ko wizera ko utashobora kunesha irari ry'umubiri. Satani ashaka ko wizera yuko utashobora kunesha ubwo busambanyi. Satani ashaka ko wizera yuko bitagushobokera kuva muri izo nzoga. Satani ashaka ko wizera yuko bitagushobokera kureka iryo tabi cyangwa se kureka uko kwikinisha kwakubase. Satani arashaka yuko ushira mu bitekerezo byawe yuko iyo addiction ufite mu buzima bwawe utabasha kuyinesha. On the contrary, ntabwo ariko Imana ibishaka, nta nubwo ariko Imana muri reality bimeze. Nuwegera Imana, ijambo riratubwira neza ngo nimwature ibyaha byanyu, ngo kandi ngo musabirane, ngo Imana izababarira. Ndagira ngo ubwire neza yuko niwatura ibyaha byawe niko guhamya, niko guproclaiminga, niyo nzira yo kureka ibyo bintu bikugoye. Ijambo riratubwira neza muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa 18 ngo nimuze tujye inama, ngo naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba ngo bibasha guhinduka umweru ngo bigasa na sheregi, ngo naho byatukura tukutuku ngo bibasha guhinduka umweru ngo bigasa nk'ubwoya bw'intama bwera, ngo nimwemera mukumvira ngo muzarya ibyiza byo mu gihugu. Ndagira ngo ubwire neza yuko inzira ya mbere yo kubabarirwa ibyaha ni inzira yo kwatura, ni inzira yo kwiyemeza kureka icyo kintu, ni inzira yo kwiyemeza kureka ibyo bintu bikugoye, ibyo bintu bikugoye kureka, izo addictions ufite, ibyo bintu bikuruhije, ubwo busambanyi bukuruhije, ubwo businzi bukuruhije. Imana irashaka kubukuruhura. Ndagira ngo ubwire mwene data, nta kindi kizakuruhura, ni Yesu wenyine ufite ubushobozi bwo kukuruhura, ni Yesu wenyine ufite ubushobozi bwo gukuraho izo ngoyi. Ikintu cya mbere satani ashaka ko wizera, arashaka ko wizera yuko utabasha kunesha irari ry'umubiri. Kandi Imana nayo irifuza kukuruhura. Yesu yabivuze neza, aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe ngo nimuze munsange ndabaruhura. Satani arakurwanya buri munsi, ashaka kuguhoza mu ntambara, ashaka kuguhoza mu bihe byo kwatura icyaha kimwe, ukacyatura uyu munsi ejo ukagisubiramo, ukihana gusambana nyuma y'icyumweru ukongera ukabisubiramo. Satani arashaka kukumvisha muri iyo mindset yuko udashobora ku overcominga icyo kintu cyakubase, udashobora kunesha icyo kintu cyakubase. Uwo ni wo mutego wa mbere satani ari kugutega. Umutego wa kabiri satani ari kugutega cyangwa se ashaka yuko wizera muri mindset yawe, ashaka ko wizera ko ushobora gucumura uko ushatse kandi nta ngaruka. Satani arashaka ko wizera ko ushobora gucumura uko ushatse kandi nta ngaruka. Mwene data, ndagira ngo ubwire, igihe cyose wumva yuko ubuzima ubayemo bwo kuba ucumuye cyangwa se uguye mu cyaha, ntugire consciousness, ntugire impagarike ikubwira neza yuko wacumuye, ikubwira yuko uguye mu cyaha, icyo gihe satani azaba yamaze kugushira mu kagozi. Mwene data, the problem is not that you have sinned. Ikibazo si uko wacumuye, ahubwo se witwaye ute nyuma yo gucumura, witwaye ute nyuma yo kugwa muri uwo mutego, witwaye ute nyuma yo kugwa mu cyaha. Ndagira ngo ubwire yuko Imana irifuza kukuruhura, Imana irifuza kugukura muri icyo kigeragezo, Imana irifuza kugukura muri ibyo bintu bikugoye. Ikintu cya gatatu satani ashaka ko wizera cyangwa se nk'imitego adutega nk'abana b'Imana,
arashaka ko wizera yuko uzagira umunezero mwinshi nutunga ibiruta ibyo ufite. Arashaka ko wizera yuko uzagira umunezero mwinshi nutunga ibiruta ibyo ufite. Ndagira nkubwire yuko ikintu cya mbere Imana irimo iradusaba njyewe nawe ni ukugira umutima unyuzwe. Kugira umutima unyuzwe. Nugira umutima unyuzwe, Imana izakongerera, kandi na bikeya ufite Imana izabigira byinshi, bive kuri iyo standard, bigere ku kigero nawe wifuzaho. Ariko satani azagoza mu rujijo rwo kumva yuko n'ibyo ufite bitaguhagije, n'ibyo ufite cyangwa se ibyo utunze bitari ku kigero cy'ibyo wifuza. Ndagira ngo ubwire yuko ugomba kugira umutima unyuzwe. Umutego satani ashaka kugutega, arashaka kugutega umutego uvuga yuko ngo uzagira umunezero nutunga ibiruta ibyo ufite. Igihe cyose wumva yuko uri muri manka, iyo wenda uri muri regre cyangwa se uregreta ibyo ubuzima waciyemo cyangwa se ibyo wakoze cyangwa se inzira waciyemo yo kugira ngo ukore ubutunzi ibyo ufite, ndagira ngo ubwire neza yuko nta kinanira Imana kandi nta n'igitungura Imana. Kuba uri muri ubwo buzima, Imana irabizi kandi izi neza yuko ubayeho muri ubwo buzima. Nta kintu na kimwe gitungura Imana. Igisaha y'Imana nigera, Imana izagukura muri icyo kibazo. Isaha y'Imana nigera, izagukura muri ubwo bugumbi guha abana. Isaha y'Imana nigera, izagukura muri ubwo bushomeri guha akazi. Isaha y'Imana nigera, izagupromotinga gukura kuri iyo ntebe gukicaze ku yindi. Isaha y'Imana nigera, izagufungurira imishinga. Isaha y'Imana nigera, izakubakira urugo. Isaha y'Imana nigera, mwene data, nta kintu na kimwe kizahagarika umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Ikintu cya kane satani ashaka ko wizera, arashaka wizera yuko ijambo ry'Imana ridahuye n'ubuzima ubayemo. Arashaka ko wizera yuko ijambo ry'Imana ridahuye n'ubuzima ubayemo. Abantu benshi ntabwo bemera yuko n'Imana ibaho. Abantu benshi ntabwo bemera imikorere y'Imana. Abantu benshi ntabwo bemera ko Imana ikiza. Abantu benshi ntabwo bemera ko Imana iruhura. Abantu benshi ntabwo bemera neza yuko Imana ifite ubushobozi bwo kubakura mu buzima barimo ikabageza mu buzima bifuza kugeramo. Ndagira ngo ubwire mwene data, izera Imana, ukura amaso kuri ibyo bigeragezo, ukura amaso kuri ibyo bikuruhije, ukura amaso kuri ibyo biguhangayikishije, ukura amaso kuri ibyo bintu bikuraje ijoro, ukura amaso kuri ibyo bintu bitumye uraye udasinzira. Utumbire Yesu wenyine, azagukura muri ubwo buzima, azagukura muri ubwo buzima budafite epfo na ruguru, azagukura muri ubwo buzima bwo gupfundikanya, azagukura muri ubwo buzima budafite aho bugeze. Ndagira ngo ubwire neza yuko Yesu wenyine niwe ufite ubushobozi bwo kuba yagukura mu bushomeri uba umazemo imyaka 15 akakwicaza mu ntebe y'akazi y'umugisha, utabigizemo uruhare, utabitanzemo ibiguzi. Yesu wenyine niwe ufite ubwo bushobozi. Ushobora kwirwanirira, ushobora kwicira inzira, ariko bikakunanira. Ndagira ngo ubwire neza yuko niwemerera Yesu agafata ubwo buzima bwawe, niwemerera Yesu akafata control, agafata vora y'ubuzima bwawe, uzamenya neza yuko Imana ifite ubushobozi bwo kuguhindurira ubuzima. Niyo yonyine. Mwizere. Izera Yesu wenyine niwe ufite ubushobozi bwo gukura mu buzima bw'akarindagize ka satani. Ndagira ngo ubwire neza yuko Yesu wenyine niwe ufite ubwo bushobozi. Umutego wa gatanu satani ashaka kugutega, arashaka ko wumva yuko iyo ucumuye Imana ihita itakaza urukundo yari gufitiye. Satani arashaka kukwemeza yuko iyo ucumuye Imana ihita itakaza urukundo yari igufitiye. Wenda uguye mu cyaha cy'ubusambanyi, wenda uguye mu cyaha cyo kunywa inzoga, ariko mwene data, shikama. Nubwo wakiguyemo, Imana izakubabarira. Nugaruka ukagaruka n'umutima wose, Imana izakubabarira kandi iragusaba, nubwo waguye muri icyo cyaha, iragusaba guhindukira, iragusaba kureka
iragusaba kurekura, iragusaba kurekura izo nshuti zakujyanye mu bibi, ibyo bigare Imana iragusaba kubirekura, ibyo bintu bidafite epfo na ruguru Imana iragusaba kubirekura. Nibyo bintu bitumye Imana itakaza connection nawe, nibyo bintu bitumye umubano wawe n'Imana uzama gatotsi. Ariko ndagira ngo mbwire mwene data, Imana iragukunda. Nubwo twacumura, Imana iradukunda. Imana yaturemye mu ishusho yayo. Imana idufitiye urukundo. Ibabazwa cyane niyo ducumuye, ibabazwa cyane niyo tuguye mu byaha, ibabazwa cyane niyo tuguye mu bintu itishimiye. Ariko ihora iteze amaboko kugira ngo itubabarire, ihora iteze amaboko kugira ngo irebe niba twagaruka. Imana rero igufitiye urukundo. Satani ntagweze mu karindagize, Satani ntagweze muri urwo rungabangabo rwo kumva yuko igihe wacumuye Imana idashobora kukubabarira. Imana ihora iteze amaboko, ihora idutegeye amaboko kugira ngo itubabarire, ihora idutegeye amaboko kugira ngo idukize, ihora idutegeye amaboko kugira ngo itwomore ibikomere twagize, ibikomere twatewe n'amateka, ibikomere twatewe n'imiryango, ibikomere twatewe n'abo twabanye, ibikomere twatewe n'inshuti zacu. Imana ihora yiteguye kutubabarira no kutwomora, ihora yiteguye kuduhindurira ubuzima, ihora yiteguye kutwongerera imigisha, ihora yiteguye kuduha icyerekezo gishya. Imana ihora yiteguye kukura muri ubwo buzima. Nubwo wowe wumva yuko Imana yagutaye, ndagira ngo ubwire neza yuko Imana ntabwo yagutaye nk'uko ubitekereza. Ni isaha y'Imana itarashyika ku buzima bwawe. Ndagira ngo ubwire mwene data, uzajya ugira kwihangana. Igihe cy'Imana ku buzima bwawe nikigera, bizasobanuka aho utuye, bizasobanuka aho mubana, bazabimenya. Babandi bakuvuze, babandi bavuze yuko ntacyo uzimarira, babandi bavuze yuko utazikamira nayimbwa, babandi bavuze yuko utazagira icyo wigezaho, Imana nibihindura bizamenyekana iwawe, bizamenyekana muri karitsiye aho utuye, bizamenyekana ku kazi, bizamenyekana ko Imana yakugiriye neza, bizamenyekana. Igihe Yesu yari mu rugendo, ngo yahuye na Zakayo, ngo Zakayo yurira igiti, ngo Zakayo yari yarambuye abantu benshi, ariko ngo Yesu ngo batangazwa nuko avuze ngo Zakayo ururuka igiti, ngo kuko uyu munsi ndi burari wawe. Yesu narari wawe, bene so bazabimenya. Yesu narari wawe, abakuvumye bazabimenya. Yesu nagira mu rugo rwawe azahindura byinshi. Abandi bavuze yuko nta nicyo uzigezaho, babandi bavuze yuko uzapfa utabyaye, Yesu nagira mu rugo rwawe azaguha abana. Babandi bakuvumye, babandi bavuze yuko nta na kintu na kimwe uzigezaho, ndagira ngo ubwire yuko Yesu naza azabihindura. Yesu naza azabihindura. Yesu naza azahindura amateka. Azagukura muri icyo cyiciro cyo guhora wigunze, azagukura muri ubwo bwigunge, azagukura muri uko kwiheba, aguha amahoro yo mu mutima. Ikintu cya gatandatu, Satani ashaka ko wizera kugira ngo udashyikira imigambi y'Imana n'iby'Imana ikwifuzaho. Arashaka ko wumva yuko kubw'ahashize hawe abantu bagukuyeho amaboko. Hari abantu baba baraciye mu bihe bikomeye, agaca mu bihe byo kubikirara, wenda ari umwana mu rugo, akabiba amateleviziyo, akagira gute, bakamujyana iwawa. Yazava yakumva yuko ababyeyi bamutakarije icyizere, yazava yakumva yuko iyo bamwanze, yazava yakumva yuko atagifite icyo amaze muri sosiyete. Ndagira ngo ubwire neza yuko mwene data, ahashize hawe naho hahuriye n'ejo hazaza hawe. Ahashize hawe ni paje, ni nk'uko wafata igitabo ugahindura paje gutya. Iyo uhinduye paje ntabwo uba ukireba inyuma, ahubwo haba hari ibintu bishyashya bije mu buzima bwawe. Ndagira ngo ubwire mwene data, Imana ihinduye paje mu buzima bwawe, ihinduye paje y'ubugumba, ihinduye paje yo kubura akazi, ihinduye paje y'ubushomeri, ihinduye paje yo kuba mu buzima budafite icyerekezo. Imana iguhinduriye paje, iguhaye akazi, iguhaye abana, irakubakiye, ikuremeye amashimwe. Mwene data, akira ubwo buhanuzi.
ikintu cya karindwi ari nacyo cya nyuma satani ashaka ko wizera, mwene data, iyi ni imitego Imana yahishuye kugira ngo n'undi munsi satani najya agera ku muryango wawe azajya avuga ati uyu nguyu yarashinganye, ashinganye mu maraso ya Yesu, ashinganye mu buntu bwa Kristo. Ikintu cya nyuma rero satani ashaka ko wizera kugira ngo utazashyikira umugambi w'Imana, arashaka ko wumva yuko igihe wacumuye hari icyo ugomba gutanga nk'ikiguzi cyo kubabarirwa. Imbabazi z'Imana ntabwo zigira ikiguzi. Imbabazi z'Imana ntabwo zisaba amafaranga kugira ngo ubabarirwe. Nka wa mugore wavaga imyaka 12 ari mu mugongo, ngo abavuzi bari baramumazeho utwe, ngo bari baramujyanye, ngo amafaranga yose ngo yari yarayatanze, ngo ariko nta kintu na kimwe bigeze bamugirira kugira ngo akire. Ndagira ngo ubwire mwene data, Yesu wenyine niwe ufite ubushobozi bwo kugukiza iyo kanseri. Yesu wenyine niwe ufite ubushobozi bwo kugukiza iyo VIH/SIDA. Yesu wenyine niwe ufite ubushobozi bwo kugukiza uwo mwijima. Yesu wenyine niwe ufite ubushobozi bwo kugukiza iyo diabete, iyo ndwara yananiranye, iyo ndwara bavuze ko idakira, kwa muganga bavuze ibyabo ariko umvana amakuru y'ijuru. Yesu aje kugukiza, Yesu aje kukuruhura, Yesu aje kugukura mu gahinda, Yesu aje kugukura mu bwigunge, Yesu aje kugukura muri iyo situation. Ndagira ngo ubwire mwene data, aguhindura amateka, akira paje nshya mu buzima bwawe. Ibi ni ibintu 7 satani ashaka ko wizera, ariko hari n'ibyo twize Imana ishaka ko tugenderamo kugira ngo ihindure amateka y'ubuzima bwacu. Urakoze Mana, ugize neza. Hindura amateka y'uyu mwene data, mugirire neza kuko uri Imana, umukure mu buzima arimo. Niwe wenyine ufite ubushobozi, niwe wenyine wamukura muri ubwo buzima, niwe wenyine wamukura mu bwigunge, niwe wenyine wamukura mu buzima budafite icyerekezo. Muhe umugisha kuri uyu mwanya afashe, umwanya we afashe wo kumva ijambo ry'Imana. Muri byinshi yakagombye kuba ari gukora, afashe uyu mwanya kugira ngo atege amatwi ijambo ry'Imana. Muhe umugisha umuryango we, umugisha abamukomokaho, umugisha abavandimwe be, umugisha n'inshuti ze. Ku bwa byose izina ryawe aba ari ryo rihabwa icyubahiro. Amen. Murakoze, murakarama.